tugarutse nanone muri ya mazina muwa mwifuza muwa mwaratubajije inkomoko ibisobanuro n'imiterere yabitwa izina parfum ndetse na parfaite. Uyu munsi nibyo naguteguriye nkaba ngiye kuya gusobanurira umenye ni bantu ki ese aya mazina ahuriye kuki. Parfaite ni izina ryitwa ab'igitsina gore, abasore bitwa ba parfum. Iri zina kandi rifite inkomoko mu rurimi rw'igifaransa parfait, izina risobanura utunganye. Imiterere ya parfait na parfaite ni abantu bafite imiterere yo gukomera no gukunda aho badahuje ibitsina. Ni abanyagasuzuguro bazi icyo bashaka mu buzima kandi bazi gukurura abantu, bakomera ku byemezo, banga umuntu ubeshya cyangwa ubasuzugura. Boroshya ubuzima kuri bo, mu buzima habaho abantu beza n'ababi, kandi ababi ntajya bagirira impuhwe cyangwa ngo abateho umwanya cyane. Akunda gutegeka cyangwa kuyobora abantu, akunda gufata inshingano, ntiyihangana, arahubuka, nta mpuhwe agira, kandi akunda gukomeza ibintu, akunda ibintu bikozwe neza, ni umunyabwenge kandi arakara vuba, ariyizera, akunda gufasha abantu kandi akunda amafaranga cyane. Iyo akiri umwana agira ishyari, akunda ibintu n'amafaranga, ntapfa kwemera amakosa ye kandi akunda kuvuguruza ibyo abandi bavuga cyangwa batekereza. Agira umurongo agenderaho kandi azi kwiha agaciro, yumvira ababyeyi. Parfaite ndetse na parfait, akunda gukorana n'abandi kandi akunda kugira inshuti nyinshi zitandukanye. Azi kubanira neza inshuti ze, akunda gukora ibikorwa byo gufasha mu rukundo, aba yumva ari we wategeka. Umuntu bakundana n'umuryango we niho aha agaciro kurusha ibindi byose. Azi kwita ku bana b'igihe abafite, kandi ni umubyeyi mwiza kurusha uko abantu babikeka. Mu mirimo aba yumva yakora harimo ubuganga, icungamari, guteka, gutaka iby'ubugeni n'ubucuruzi. Ngaya amazina mwari mwanze parfait na parfaite, aya niyo mazina uyu munsi naguteguriye. Ngaho ukomeza ubane natwe, niba ushaka izina uzatwandikira unyuze muri comment, natwe tuzagusubiza nta kabuza. Witwa nde? Ese ibi ngibi umaze kumva urumva bihuye n'ibyo waba uzi kuri parfait cyangwa parfaite? Imana ibarinde, ndabakunda kandi ndabishimira cyane.